yataramagaje Jean Pierre none haje abasore wagira ngo nibatenge kubana muri Zaire kandi barabose nago bakirirwa mushiki wanjye abo byazashoboka ariko ndabona bose n'abasimu kandi barakeye mukomere Imana amashyi tuzabasaba Jean Pierre uteye intambwe eshatu zishushanya ubutatu butagatifu yegera imbere rimwe kabiri gatatu Jean Pierre ugire ubutunga iyo mali yawe atari ntambwe ebyiri gusa kwegera bica abo bose bakuri imbere reba igisonga kikugwa hafi ubutunga iwawe atari ntambwe ebyiri ubu niwe pare nabaje afite ubwoba cyane rwose mbese njyewe nkurikije amarangamutima sura nawe wazanye ubwoba ntabwo warwanira shobuja subirayo mbese umukwe aturanye ongera uturanye umutware mwiza ukagira Imana ukagira u Rwanda ongera uturanye amashyi menshi mu ndimi z'amahanga bamwita pare wapanzi turaga tanga iposho ngaho mushyikirize iyo nshyimbo kugira ngo uhabwe ikaze ryo kujya kuramutswa n'ababyeyi usigire iyo nshyimbo yawe maze ukingirane werekera kwa data bakwifuriza umugisha wa kibyeyi ugira ababyeyi rwose ugasanga batsinzwe ibizami dore data ari kubareba rero ndabizi mwarize mwize na za kaminuza ndabara gatatu mutere intambwe mwegera imbere rimwe sedonati n'ubuhema kabiri gatatu intambwe imwe imbere mwibagiwe data ujye utanga amanota namubonye ariko ngwino hano masuro iteye intambwe bateye kwiga kugenda ariko nakubonye wowe donati se nyakubahwa dawe reka dusubire mu kibazo neza mwese muratera intambwe imwe muzi imbere rimwe mwese muratera intambwe imwe muzi imbere rimwe kabiri gatatu aba bahungu ngwino hano batubwiye ngo urikegera shobuja yiteze wagomba kugera ikirenge mu cyakoze ubwo rero muvandimwe se maze kubona babiri ubu ngubu harengwa n'ibyegera kuko niko bigomba kumera rimwe kabiri gatatu namwe mwaravunyishije muragije tambuka burya nta mugabo usubira inyuma ni wowe Imana iguha umugisha bari abantu babizi niyo mpamvu bagombaga gusubira inyuma rero nawe umwundire uze uramutse umukwe wawe kuko nta mwana uramutse umuntu mukuru umuco arawusanganywe kuko twariganye turaziranye cyane witeka kumisha amen uraho n'amahoro kamera samuel karabe abadonati ndamubonye ubwo rwose ndabona afite ibitugu bisa nk'ibyahetse imitavu ariko nsanzwe afite uburwayi niba ari nk'abuteye umugeri mu rubavu twari dusanzwe tubizi wari uzi ko afite ubwo burwayi iyi nari mbizi mbese uragisanga n'igihe dogiteri ariko nanone twaje tuvuga ko ubwo burwayi ufite igisubizo mu muryango wa karaveri
ndabyizeye amashimwe murakoze cyane rero reka nsabe umuhungu wanjye ubu ngubu tugiye kugana noneho ahibereye yego rwose sibyo amwereka aho uwo aruhukiye ubundi akomeze ijambo ngira ngo nyakubahwa muragije data arankundiye kugira ngo muzamure mu ntera uhereye uyu munsi mu muryango wa kakarave inama izajya ibamo yose uzajya ubuyirimo imana iguhe umugisha kuko data data imana yabyemeye kandi n'inkwano zakiriwe izina ry'imana rihabwa icyubahiro none se mwabo bantu mwazanye twebwe twagutanze ingo rero tujya duhura n'ubukene hari uwo bita pare ujya upanga imipango umuntu uzakuba bugufi akaguhekera uri mwaho ngaho kugira ngo uhindukire umutunge inkoni akwegere hanyuma mpangane n'abo basore bandi wampundira cyane umutunge inkoni hanyuma nawe azayisanga urakoze pare wapanze imipango amashyi menshi cyane nakwegere nimushaka munahoberane mwongere mukeze ibirori hano rero mwa basore mwe inzira murayizi ibyanyu n'iby'ubutaha nari mbazi batatu barajya hariya abandi batatu hariya muzamuke mugende bagiye bamwenyura barabizi ko nabo nta kigero ubwo bwanwa musokoza nta kintu mutubwira arakareka dore kandi ngo aricara dore ngo aricara dore uricara ni wowe wavunyishije hano muhaguruke kandi nyakubahwa rero muragize na pare mutambuke kandi porotokoli abaherekeze abereka ibyicaro mwicaramo hariya nimuhagera ndababwira icyo mukorera bariya abahungu mutambuke amashyi menshi kuri muragize mu muryango wacu ariko mu gihe data arakoze ariko porotokoli arahari hariya mutambuke pare nuko iyo ntego yicaye mike ibyibye kimeneke rero nyakubahwa muragije donat udukundire tukugirireho umugisha niba wemerera ko aba bahungu baguherekeje bicara uwukundira urajya umutunga inkoni yicare udatunga inkoni asohoke niko bimeze urajya uhindukira umutunga inkoni yicare n'uwo tubishaka asohoke ntawe uri kurwanya twese niwe duherekeje urakoze cyane icara fandi buriya ni fandi icara nawe buriya ni seti icara ari no mucuruzi icara yipfuje uriya icara nawe marume wambaye n'agasaha keza bati icara imfunguzo urabifata mu kanya imana iguha umugisha amashyi menshi ni mundi urahinda umuti musore mwiza mu muryango wicara utuze hanyuma dawe na wagumana ijambo ryawe kuko urarihorana akagira imana n'amafaranga urakoze cyane kuko maze kugerekera